Uwizera azabona ayo masezerano. Nawe ni kubyemera? Yego, ndabyemera. Ariko cyane. Abantu batagendeye mu kigare, ndagira ngo dusobanurire iryo jambo cyangwa icyo umuhanzi yashatse kuvuga. Ati kubera iki isi niba izavaho? Urumva ko yavuyeho. Isi izava. Ijuru rikavaho. Rikavaho. Naryo ryavuyeho, ngo uwizera azabona amasezerano. Uwo wizera azayabona ari hehe? Azayabona ari mu bwami bwiza yateguriwe. Ijuru ririho kuko turi mu isi. Ariko Ariko isi nivaho n'ijuru rizava. Ariko indirimbo ivuze ko isi izaba yavuyeho n'ijuru ryavuyeho. Uwizera azabona amasezerano ari hehe? Tuzaba turi mu masezerano nyine, tuzaba twinjiye mu masezerano twasezeranijwe tukiri mu isi, ariko twasezeranijwe turutse mu ijuru, ko n'ijuru rizaba ryavuyeho, hanyuma tujye mu masezerano. Ubwo isi izaba yavuyeho n'ijuru n'ijuru ryavuyeho. Twe tujye mu masezerano Amaye yacu nka data. twasezeranijwe. Bantu mudukurikiye, niko mubyemera? Ngewe icyo kibazo njya nyibaza, kuko hari indirimbo abantu bakunda kuririmba, tukazumva, tukazitega amatwi, ariko kino bo nanjye mfite igisubizo kuri ibi bintu, ariko ntabwo ndaza kugisubiza. Ahubwo reka tuzagisubize ubutaha mu kiganiro tuzazana ubutaha. Abantu wenda nibandike no muri comment uko babyumva, batubwire koko hari igisubizo utanze ntacyumvise, nta kibazo. Wenda hari n'undi ufite uko abyumva. Gusa nanabakopeje, hari umuririmbyi wundi waririmbye indirimbo yaje isubiza kino kibazo neza neza, aragisubiza, abantu baravuga bati turanyuzwe. Turimo turagana ku musozo. Ni irihe jambo wabwira abanyeshuri bagiye muri batangiye amasomo ejo bundi? Ikintu nababwira, nyine iyo ugeze wenda nk'abagiye kwiga babayo ku ishuri, habayo ibintu byinshi byatuma upfa mu myumvire cyangwa se ukanakira kurushaho uko wari umeze. Kuko ku ishuri ushobora kugerayo, habayo kuko mu bantu bose haba harimo abantu bose. Ushobora kugerayo, ukigerayo ntabwo uba uzi ngo uzahura nande. Ikintu nababwira ni uko nyine ni ukumenya icyakujyanye mbere na mbere, ko ari ukwiga. Icya kabiri, ukamenya no guhitamo inshuti cyangwa se guhitamo ibintu byakugirira umumaro. Bajya bavuga ngo nyine umuntu iyo atazi icyo ashaka ntabwo afata icyo abonye, iyo azi icyo ashaka ntabwo afata icyo abonye. Ubwo rero nimba uzi ko ugiye kwiga, genda wige. Muri uko kwiga no kubaho neza uzabifashwamo n'inshuti nziza z'umumaro. Icyo nabwira niba.